Ya, icyo ni kirekire kabisa, kuko kukivugaho byatinda kandi byanagera kure. Ubundi umuntu ugirira nabi undi, ugasanga wenda nk'urugero umukobwa yakundanaga n'umuhungu, cyangwa se abantu babiri bakundanaga. Buriya reka ngire ikintu mvuga gikomeye cyane: uzirinde guhemukira umuntu ngo mubabarize umutima, kuko icya mbere, reka mbahe urugero rwa mbere rufatika. Umuntu ashobora gukora impanuka agacika akaguru, bakamuha akandi, iyindi nsimburangingo y'akaguru. Yakora impanuka ku kaboko, bakamuha insimburangingo y'akaboko, cyangwa se n'izindi pièces zose z'umuntu ku giti cye. Ariko jya umenya neza ko nta pièce y'umutima ihari. Uzirinde guhemukira umuntu ngo umubabarize umutima, nshuti yanjye. Nta pièce y'umutima ibaho. Uzirinde guhemukira umuntu.